Prezida Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yatanze ipeti rya Liyetona ku basirikare bashya 2029. Ibiro byo gusoza ayo masomo kuri aba basirikare byabereye mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako. Byahuje no kwizihiza isabukuru y'imyaka 25 iri shuri rimaze ritanga amasomo yo ku rwego rw'abofisiye bato. Abofisiye bato 2029 binjiye mu ngabo z'u Rwanda harimo 557 bize amasomo y'umwaka umwe, 248 bize amasomo y'igihe gito, abagera ku 182 bize amasomo y'igihe kirekire cy'imyaka 4 na 42 bize mu mashuri ya gisirikare hanze y'u Rwanda. Abakobwa ni 117 naho abahungu ni 912. Bagize icyiciro cya 12 cy'abarangije amasomo mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako. Umuyobozi mukuru w'ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako, Brigadier General Franco Rutagengwa, yagaragaje ko abasoje amasomo bakoze urugendo rutoroshye cyane, ko hari bagenzi babo batangiranye uru rugendo ariko ntibabashije kurusoza. Yagize ati urugendo aba banyeshuri bagenze ntirwari rworoshye kuko 36 batangiranye ntibabashije gusa iki kivi kubera impamvu zitandukanye zirimo iz'ubuzima, gutsindwa amasomo ndetse n'imyitwarire itajyanye n'indangagaciro zituranga nk'ingabo z'u Rwanda. Yagaragaje ko kuri ubu iri shuri ritanga amasomo y'icyiciro cya 2 cya kaminuza ujyanye n'ubuhanga mu bya gisirikare n'ubumenyamuntu, ubuvuzi, imibare, ubugenge, ibinyabuzima, ubutabire, amategeko, ubuforomo, ubuhanga mu bya mudasobwa n'ubuhanga mu by'ubwubatsi. Yashimiye kandi abahisemo kwinjira mu ngabo z'u Rwanda, abasaba gukomeza kurangwa n'indangagaciro ziranga ingabo z'u Rwanda. Ati turabashimira ku mahitamo meza bagize bagakomeza kurangwa n'ubwitange ndetse n'imyitwarire iboneye ibagejeje kuri iyi ntsinzi kwizihiza uyu munsi. Bifurije kuzasohoza neza inshingano bazahabwa kandi tubafasha igihe cyose kuba indashyikirwa nk'uko babitojwe. Prezida Kagame kandi yatanze ibihembo ku bahize abandi mu byiciro bitandukanye, barimo uwahize abandi bize igihe kigufi ni Jean Rodier Yakaremye, abize imyaka 4 ni Yves Ndamukunda waturuka mu bihugu by'inshuti ni Tani Bakangambira wo muri Uganda, mu gihe uwahize abandi muri byose ni Emmanuel Kayitare. Prezida Paul Kagame akaba n'umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yasabye abofisiye bashya gukomeza kurangwa n'umutima wo kurinda igihugu ndetse abagaragariza ko hazaza w'u Rwanda hari mu biganza byabo. Yabigarutseho kuri wa 3 Ukwakira ubwo yatangaga ipeti rya Liyetona ku basirikare 2029 bashya mu ngabo z'u Rwanda, ubwo twabibabwiye barimo abakobwa 117. Prezida Kagame yavuze ko inshingano zitegereje aba basirikare ari ukurinda igihugu kuko u Rwanda rwifuza amahoro. Ati turifuza ko mwarinda u Rwanda n'abarutuye. Abanyarwanda ni miliyoni zirenga 14 ubu, ariko niyo baba miliyoni 4, 2 cyangwa 3, inshingano mufite no kugira ngo igihugu kigire umutekano uhagije, kibe kitavogerwa n'abatagikunda n'abatagishaka. Turashaka amahoro, Rwanda rukeneye amahoro. Yakomeje agaragaza ko abasirikare binjiye mu ngabo bagomba gufata iya mbere bakajyana n'igihe aho kugira ngo igihe kibajyane, kandi bagahora baharanira kongera ubumenyi. Yagaragaje ko nta numwe ukwiriye kumva ko u Rwanda rwagezeho rushaka kugana, ahubwo ko inzira ikiri ndende, bityo ko ubushake n'imbaraga bigikenewe. Ati ingabo z'igihugu cy'u Rwanda zagize uruhare mu kubaka igihugu, mu kugiteza imbere. Kugeza n'uyu munsi mwinjiye muri uyu mwuga, nicyo igihugu kibatezeho n'ibihe biri imbere umuntu wese igihugu kimutezeho ibyo ngibyo. Prezida Kagame yashimangiye ko igihugu gikomeye gifite umusingi gihagazeho kigomba kuba gifite umutekano kikawushingiraho mu gutera imbere. Ati kwinjira muri RDF bibaha ubushobozi bubafasha gutanga umusanzu mu iterambere ry'u Rwanda no kubungabunga amahoro adakwiye kugarukira mu Rwanda gusa, ariko ndetse n'umusanzu wacu waba ukenewe tukaba twabigeza no ku bandi dufatanya mu bikorwa byinshi hirya no hino ku isi aho ariho hose. Yongeye gusaba abo basirikare kugenda bazirikana kuzuza inshingano zo gukorera abanyarwanda kuko ari wo murimo w'ibanze. Anabibutsa ko ahazaza h'igihugu hari mu biganza byabo. Ati mugende muzirikana ko gukorera abanyarwanda ari wo murimo wanyu wa mbere w'ibanze.
iyo mukorera abanyarwanda aribo muvukamo wamwikorera namwe bigomba kugaragarira umusaruro mutanga mu myitwarire yanyu no mu mahitamo yanyu igihe nta n'umwe ubareba. Yongeye ati ahazaza h'u Rwanda hari mu biganza byanyu, mu maboko yanyu. Ubushobozi mufite bugaragara muzabukoreshe uko bikwiye, tubatezeho byinshi, ariko mujye muhera no kwitwara neza, mwifate neza, murinde ubuzima bwanyu. Umukuru w'igihugu kandi yasabye abasirikare bashya kwirinda imico mibi irimo ubusinzi, kunywa ibiyobyabwenge n'ibindi byatuma batuzuza inshingano zibategereje uko bikwiye. Ati ntabwo twakwifuza ko ibi byose mumaze kugeraho byaba imfabusa umunsi umwe, kubera ko warushijwe imbaraga n'imico mibi yo gusinda, ibiyobyabwenge n'indi idakwiriye mu bantu. Mu bofisiye bashya kandi binjizwe muri RDF kuri wa 3 Ukwakira umwaka wa 2025 harimo Brian KAGAME, bucura bwa Prezida Paul KAGAME na Madame Jeannette KAGAME. Bazarukura he, kandi bafite inshingano zo